ukiri muto yewe zaninka yakundaga ababyeyi yewe zaninka nawe yajyaga hose yewe zaninka akahasiga umusanzu yewe zaninka nazemengwa samare yewe zaninka igihe cyo kuva iwabo yewe zaninka nyina yaramubwiye yewe zaninka atugiye ngukunda yewe zaninka none y'umugongo mpetse umugogoro aragiye umukunzi wacu zaninka. Twongeye gusuhuza abantu bose bakunda ibiganiro bya Intsinzi TV byubakiye ku mateka n'umuco w'u Rwanda. Uyu munsi turi mu Karere ka Nyanza, mu Murenge wa Mukingo, n'ubundi aha turi hitwa ku Mukingo ukingiye u Rwanda. Twasuye umubyeyi Mushabizi washize ubwoba umuheto twara n'umuronko yarawufoye araforora n'ibindi araza kubyivugira. Ni umubyeyi nanjye ubwanjye ku giti cyanjye nkunda kandi nemera, akaba n'umuhanga mu gucuranga mu gukirigita inanga. Turagushimiye umubyeyi Mushabizi kuba twakiriye aha ngaha muri karitsiye yiwawe ndetse no mu rugo rwawe. Yee, namwe murakoze kudushima. Cyakora natwe tubashimiye ko mwaje kudusura hano mu uyu murenge wa Mukingo. Ntabwo turi buze kuvuga amagambo menshi, ahubwo tukavuga tutese abandi bakirigita nanga wadusuhuriza kugira ngo tujyane muri uyu mujyo, hanyuma nabo baze batega amatwi inanga, dufashe uhere mu myaka ikuze n'abato wigishije badusuhurize twebwe tugabanya amagambo. Ubundi bamenye ko umubyeyi bahamagaye dutaramane. Mbere na mbere kambanze kubabera muco dukorana, ndabaza gusuhuza i Rwanda Good Friday na Rusatsi Gerard na Mutabaruka Sylvain, abo nibo dukorana mu babera muco. Hanyuma nkasuhuza Sofia, umwana wabyirukiye nkamwigisha inanga n'umwana wanjye. Ngasuhuza Habimana Manweri, ngasuhuza Munyakazi Deo ko nawe namwigishije inanga. Nkongera gusuhuza nimujye mubanyibutsa n'ibinshi kashingi, harimo Nziza Francis, abamanweri bombi. Ubwo turi kuvuga abantu bose bakunda inanga banayikirigita, mbese ndavuga abantu bose bakunda inanga, bazi gucuranga inanga, bahiri ku bakurambere bacu ba kera, tukaba twarakomeje gukorana nabo. Yego, reka mboneho nsuhuze bene Rwagiriza Bigarama, Rwangarambe, umurenzi wo kurwanamiza, uwo ni Muzehe Sentore. Suhuze rero umuhungu we Masamba n'abuzukuru be barimo Ngarukiye Daniel ndetse na Jules Sentore n'abandi bose bakunda gakondo, ariko bagira kunanga bakavuga bati turahaguma. Reka rero noya yangaya ngucokoze nkuvaneho ikintu cyiza cy'ingirakamaro kiryoshye cy'umuneke. Yego, waduhishe iki agaseke waduhishe nakahe, hanyuma ukadukuriho umutemeri ubundi urubarube. Cyo nabahishiye rero ntago nicaye narakomeze nkora ibintu by'ubuvanganzo, mpimba indirimbo ya Ruganzu. Ruganzu rugambirira kubanza, nkaba ariyo amateka yayo nshaka kubaha, harimo n'ibisumizi, harimo ingangurarugo na n'izindi ntwari nyinshi. Ruganzu wa kabiri Ndori, mwene Ndahiro cya matari murabyumva mu inanga ngiye kubacurangire. Mbere gato ntarajya kure ngo ndeke inanga ijyemo, amateka usanga ruta abantu benshi, ntabwo ngiye gusobanura inanga ahubwo ndavuga kuri uwo muntu kugira ngo amatsiko atware benshi, nanjye mbakurure nyine nanjye nshyiraho agakeregerwa kanjye. Ruganzu Ndori, Ruganzu wa kabiri Ndori bagiye kutubwira, niwe wabunduye u Rwanda cyangwa se wongeye kurusubiza ku murongo rumaze imyaka 11 nta mwami rugira. Ruganzu wa kabiri Ndori niwe waremye umutwe twakwita nk'abajepe baka kanya, umutwe w'umurangangoma, uwo nguwo avuze witwa ibisumizi. Reka ngabanye amagambo, ibindi biri mu ndirimbo. Thank you.
O ni ruganzu rugambira kuganza Yishu utanga mirongu itani Ichinjira ya minago Ichani ngongoro ya mihiro Ivuga nanzira ya muramira Anka umami ubunyabungu Maza bakongoro bakwirwa imishwaro Ivugana tiranye bungana nyina ubugara bugaruzumweto gara yubungwe nubunyabungu Yubitsa bahinza tinda bare nyinyi ko z'u Rwanda zirenga inzuzi Abundiri buhinda kuri gahunda yemerinda ro kwandagara ngo bene mamara batamani nkani ngoma Siburanye bungu bwaratanze kavuna karya nkunda jojo utumwa abuni numweto kwiva bumumuruho maza kagera karamujyana Waraje rugambirira kuganza Nyabunyana ya muha imamba Muyango waruhida mugenda hafi Nibwa gabanya umugeni bukabe Karemera ndagara nibwa hawe igihango Kukaragwa itazigera iterwa yubika abahinza y'ubu Rwanda Byinshi by'abamara we ntiyarara abanyabyinshi bati tubuhashye maze baburire ngero bamureba yambukira indorwa y'abashambo katsibo kwa gihanga bakira imihango ntangamadundi simbura rwogo umwami w'inganja arayobokwa Karingi yabwa intebe ingabe ikayigwa mu ntege kari hejuru n'abariba kwa minyaruko ya nyamikenye kaba umwami w'ubusigi kaba n'umwiru w'ubuvugi ngo ni naho abiru bagenewe ibirango nyamiyezi ya minyaruko yayiramvuye cyungu tetsa karinga n'abambari bayo Rongeri rimira suki mundu zivugi Rwanda Zizi vijyo gwenyira rumaga Imani ingoma na ruganza mateka ya rwimbazi mirugo Sindi kazi imi ingoma Aimani mpakanizi Dukesha mateka n'umurage Waraje rugambirira kuganza ndorahora ndahiro rugikubita Sibura we ntiyasukirwa amazi nyina ntiyahonoka intorezo Wamukirihora amahano ya kibirira Ikimwaro cyo mu miko y'abakobwa Nibara ryo mu rubi rw'inyundo Warakabuzi cyambara ntami cyaruga kigabanya ingoga Nzira ya muramira anyagwa magara ingabe rugari garuzwa umuheto Abashabuzi bacyuri binyita Abagore n'amagana bagabirwa ingabo Maze umugoma zimana n'izina ryo Waravunyisha rya ngombe ry'ababinga bamuhikaze nkuri munsi ya muhabu nduri ya ndahiro ya muhaye indaro amuha n'intwaro bajyana kwijwe ingabo zizogoga n'iminyago akabi intwari mwene nyundu n'umuhizi udahuje icyico yazize imbogo yigize inguge aho harayimitse uwo murinzi Yombe limandwa kumana y'i Rwanda
waraje rugambirira kuganza goma yubugwi ntiyamugoye ahuza kanyaru na nyabarongo nyagakecuru mu bisi byahu ibisumizi bimucuri nkumbi nyamibandi timirishyo insoka zirahunga inyarubumbiro zirataha kosa mukende habumuyonga kosa mukende habumuyonga ndaguza binama zibimpamo amateka harema ihuru nyankaka bumutabazi nibwahangamuye mpanda handi umurwa we yawuteye ishyamba nibwateye gisurere kisuti yabaniga ubunyambirira butera itabi anyuriza ivukwa nyakarashi amutwarana n'utwanguhe teranya ruzi rwa haramanga kumucuro wa rusenge mu matyazo ya nyantango habereye urwanda indahiro rw'abakuru bamukoreye ingobe imboneza hoberanye n'irugu biti bibisi yafashwe mpiri ibisumizi bimukanira ibimukwihiye Jambara nama ya uji nyiku shinu kishaza vira huru Chivuni vya chobi tahiri gwanda Tera nyaru huziri kwa haramanga Kumuchindo wa nyandango Tera nyaru huziri kwa haramanga Kumuchuro wa rusenje Mumarchazo ya nyandango habere urwanda indahiro cyambarana mahuzi nyikubuje n'ubwishaza birahura kivuna ibyacyo bitaye irwanda tiranya ruzi rwa haramanga mu mukinda hagira intabiri ngoma y'abari igenda nka nyombere maze ubundwi butaye irwanda waragenda rugambirira kubanza sanze intwari mu mpinga ya muhabura mu buturo bw'abatabazi rusenga baramusanze ibisumizi biramusanze muvunyavunuruti kamara mari mpaka ngo niyahigwa n'umugaragu butanzindi tebi nka ingangura rugo baganda n'udusambi bahinduka impehe abantu sorejeho ngo nibaki bahindutse impehe igarungura rugo abaganda abaganda n'udusambi abone ba ni ingabo zahe ni byari bizakoranaga n'ibisumizi haduturi bagarukiye hano mu butansinda benshi niho bashiriye noneho ingangura rugo rero abaganda n'udusambi zihinduka imbere babura umutware ingabo zabo z'umutware byari ibibazo byari ibibazo cyane byari ibibazo reka mbere yuko dusoza hari ndirimbo nakita nk'ikirango kiranga Mushabizi yitwa Zaninka turahitura ababyeyi hanyuma inatanga isomo ku babyeyi gito bagira nabi ubundi rugo rusanze mu mubyeyi byanze bikunze nta kibazo na kimwe ugomba kwagirira Zaninka rero reka tuyitura abantu cyane cyane ababyeyi abafite utubazo dutoya two kuba bakitwa ababyeyi gito bikebure baba ababyeyi beza ni nayo dusorezaho yego Thank you.
kiri mutoya yewe zaninka yakundaga ababyeyi yewe zaninka nawe yajyaga hose yewe zaninka akahasiga umusanzu yewe zaninka nazomengwa samare yewe zaninka igihe cyo kuva iwabo yewe zaninka nyina yaramubwiye yewe zaninka atugiye ngukunda yewe zaninka none y'umugongo mpetse umugogoro aragiye umukunzi wacu zaninka ngo ukenye rugende yewe zaninka untahiriza busanze yewe zaninka ubane n'umuryango yewe zaninka nkutoneshe munyurarembo yewe zaninka umwari washatse neza ikiramuruzi uyindiri mu rugwiro yewe zaninka zaninka yajyaga inama n'umugabo we iwe wahoraga arangwa n'isuku umutima we kandi wangaga ifuti zaninka mwumva kandi yangaga impaka kuko kuri kutica umutumirano kandi zaninka yari imparirwa kuratwa urakoma yewe zaninka zaninka amaze kubyara yabonye inshuti abavandimwe n'imiryango barakoranye ibaza kumutaramirayo kabaho natwe twese kandi twari duhari dushyigikiye ako kana k'akaziranenge isangwa rugori rwera yewe zaninka zaninka yajyaga inama n'umugabo we iwe wahoraga arangwa n'isuku umutima we kandi wangaga ifuti zaninka mwumva kandi yangaga impaka kuko kuri kutica umutumirano kandi zaninka yari imparirwa kuratwa urakoma zaninka amaze kubyara yabonye inshuti abavandimwe n'imiryango barakoranye ibaza kudutaramirayo kabaho natwe twese kandi twari duhari dushyigikiye ako kana k'akaziranenge yari afite umuturanyi w'umugome washakaga ko kana ngo akamuvutse ariko zaninka we yabirenzagaho akamuha umutero ngo acururuke ndetse n'urwagwa rwacyo akamutumira ariko kuneza umwanzi yewe birarushya gira umutima mwiza yewe zaninka umunsi umwe zaninka yagiye ku isoko asiga kana mu nzu ubwo yegetseho yahuye n'umugabo wikoreye impu ati mubyeyi mwiza kunteye ishavu yewe mugore ndumva mfite igishyika dore uriya muti dukumanukiye hagutwaye urubyaro aranze arakunyaze zaninka gira ubwo basubire inyuma yageze imuhira ahindukiye yibuka ko yasize yahuye ihene azicyo asanga umwana asaze imigeri ndetse muri ako kanya bararinaze maze zaninka intimbira musaza kandi n'umugabo we yarari kwitabaro atangira kubabara ariragira ati ese mandwa za mama umwana ziziki ese mandwa za data umwana ziziki ese mpanga murinzi umwana ziziki imutsiri wa rutsindwa aranza mukoze mu nda
urayo marira yewe zaninka kugira nabi ntacyo bimaze kugira nabi biragatsindwa kugira nabi biragaca munsi nzira ntibizaranga bo kumukingo ukingiye urwanda ntibizaranga birwanda ntibizarange uwimahanga turagushimiye mu byemushabize nange turabashimiye kubera ko mwaje kudusura